ariko nge nzajya mvuga ukuri kundi ko nubundi abantu bo ntacyo bantwara nubundi niagera kumva umubiri nzava ariko nta mpamvu yo ku nta mpamvu yo kutavuga ibintu uko biri kandi numva uko biri ubundi muri kamera umuntu arimo guhubuka cyangwa kwihuta gukora ibintu mvuga kuri uwo muntu rero ahuze ko ari muhanuzi wenyine ashobora kuba yarongorewe na shitani umuhanuzi ni nk'itiyo Imana inyuzamo ijwi ryayo. Bura nta muhanuzi navuga ngo umuhanuzi mukuru Yesu. Nta muhanuzi uri kamara nta muhanuzi ukomeye ubaho hakomeye Yesu washyize impano muri we akajya namucamo abwira abantu impamvu abantu bakunda biracitse. Yego. Icya mbere ntibarakizwa. Icya mbere n'abagome mu mitima. Ntabwo bifuza amahoro. Ariko se mu byukuri ko umuhanuzi uhanura intambara abantu bakabishyigikira bagashaka no kurwana ngiyo ntambara izaba araza intambara ngo bigende bite. Uba abanyarwanda nitwe banyabyaha kwisi babi imana yarimbura umuntu uzana ubutumwa bw'intambara abashaka kumenyekana kandi umuntu imana izamwica ahubwo abo bahanuzi bazana iyo message ntago ariyo bakwiye kuzana kuri social media nibabwire imana ibabwire umwanzuro wabaho kugira ngo icyo kintu imana none wari fuza ko bajya baza baje kudutangariza imyanzuro Imana ntagutera ubwoba bike none si Imana yagutera ubwoba ngo biyimarire iki iyo ntambara mwe mutegereje icyo gihe ubutse kwitabaye hanyuma ikindi uyu mwami se ko yarangije gutanga niko babyita ko yatanze azayobora igihugu yararangije gutanga tubasoze cyane ufite mukomeje kutwereka ko muzukurikiye mu biganiro byacu bitandukanye tugenda tubageza hano kuri Inyigisha TV ndetse no kuseza na TV bike mumeze gute ndashima Uwiteka Imana amakuru nta mahoro turashima Imana ndashimira abantu bose bagiye kureba kino kiganiro haba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ibihugu byinshi bitandukanye tutabasha kurondora kanya kuri kamera wowe uhanze amaso rero izi televiziyo ushobora kuba utari mu bihe byiza uri mu bihe bigoye ariko ubwo nubwo turi mu isi y'ibibazo ariko Imana iri mu ibisubizo nawe wishimye iririmba niko bivuga ariko nawe babifata umwanya usenge ni ibisanzwe rero ko duhuza abantu batandukanye kugira ngo kandi dusaranye amatsiko nyinshi abantu baba bagenda bibazaho cyane muri gospel yego nibyo ubwo nyine abantu banabibonye ko turi kumwe n'abatumirwa babiri cyangwa se ni abashyitsi cyangwa se uko wabyita kose ariko ntekereza ko ntabwo ari ubwa mbere kwisezerana na TV si ubwa mbere kuri Inyigisha bamaze kubimenyera kandi duhere kuri Claire yivuge kugira ngo n'umubonye bwa mbere aze kumenya murakoze cyane ndabashoje mwese amahoro y'Imana abane namwe abadukurikiranye kandi turabakunda amazina nitwa Maro Marie Claire ndi umumama mfite abana babiri Imana iduhane umugisha umuhanuzi kazi cyangwa nsize w'igitsina wenda kitabaho umeze ute muhanuzi w'Imana arinje ngo ndeberemo ntabwo ndena ntabwo njya ndeberamo abantu Imana niyirebera abantu hari abajya ngo umuhanuzi akabisa agasanga umuhanuzi ati bihagaze ute se wandebeye ko numva ntameze neza abo ngabo nyine sinamenya ibyabo ariko njye mu myizerere yanjye n'Imana nkurikira n'Imana mbana nayo uko bwije n'uko bukeye nabonye Imana atari radio wacuranga buri gihe uko ubishaka ngo ucurange ivuge urenda se kunshakoje ushobora guhanurira umuntu ari uko Imana imugutumye ho gusa yego ntabwo umuntu ashobora kuza se mbese nibyo mbere kumva ajya gushaka abamenye biremewe kuko twemera iyi bibiliya kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo n'abatubanjirije bajyaga bafata igihe bakajya gushaka bamenya kugira ngo bamenye uko bimeze hagati yabo n'Imana ariko nubwo bibiri twereka ko bajya gushaka bamenya ntabwo itwereka iyo bageraga uko byagendaga birashoboka rero ko wahaguruka ugiye gushaka umuntu w'Imana cyangwa bamenya nk'uko ubivuze ariko ukagerayo mugasenga ugataha umugasenga ugataha kandi arega uretse ko abantu bagenda banabifata uko bitari niyo turambuye iyi bibiliya tugasoma tuba tuganiye n'Imana ushobora gusanga bamenya rero wagera mukarambura bibiliya agasoma ijambo mugafashwa mugasenga ugataha ushobora rero no kugerayo
Imana ari we yashimye kucamo igakoresha uwo munsi ikagucamo ikagukoresha ubundi ntabwo ntabwo ahana Imana iri buci ivuga cyangwa ikora umuntu abaha gusa umuntu yaje kugushaka ngo musengane umanurire n'umanurire ntiyatahakaye eh birashoka ko yataharakaye aha hantu ari naho mbwira abakristo yego ubundi umukristo nyamukristo ntabwo akwiye kubaka ku buhanuzi ahubwo akwiye kubaka ku Mana ntabwo iyo utubatse ku buhanuzi ubatse ku Mana naho Imana Imana ice muri ijambo ikavugura nyurwa naho yaceceka nabwo uranyurwa ariko birumvikana iyo ubatse ku buhanuzi ukabuzi ku gihe cyose runaka uri bujye kureba umuhanuzi uri bwumva iby'Imana ikubwira ni hahandi nyine y'Imana itakubwiye urakara ariko mano ikibazo rekareka nkibaze mu kanya tumaze kwakira n'uyu hari umuntu ushobora kuba turebye wenda ari ubwambere by'ibiganiro byacu mano n'inde tugiye kuganira umusore ukijijwe bita Mutabazi Samuel ufite n'ijwi riremereye oya ijwi riroroshye ntago riremereye ishari riremereye kabisa oya ufite buzz ahubwo muri korari bo yasinze nimba atagejwe bagushyize oya kora narimbaga aruto reka eh ariko ko umuntu agenda asaza ari kugenda bihinduka urashaje eh ubu umuntu agenda njya mu myaka y'ubusaza eh nanjye kubaza ikibazo ariko tsanzu kitajyanye n'ikiganiro turimo bayo ufite uburenganzira bwo kumbaza ni sama turi kumwe yego yego umukristo wa mu itorero rya DP rya DP sama twongeye kubikaza ku isezerano murakoze cyane murakoze reka tugaruka kuri cya kibazo cyane ngo bivuga ko nahindiritse nta kibazo n'iyo kwaza ngo hagati y'umukristo n'umuhanuzi nindi kiri umwete wo gushaka muri cyane ubukeneye ubundi ndavuga abakristo basanzwe badafite impano zo gukora yego n'umuhanuzi n'umukristo ubundi umukristo n'umuhanuzi bose ni abakristo ukeneye undi cyane kurusha uwundi njyewe mbona nawe impamvu ntawe nuko umukristo arimo asenga ari imbere y'Imana neza Imana ishobora gukoresha umuhanuzi ikamuha message y'umukristo uri ahantu runaka urimo gusenga akagenda akamuha message Imana yamumutumyeho atiri wajya kumushaka umuhanuzi nawe urimo gusenga Imana arashobora gusenga Imana ikazana umukristo batana bivuganye batanahaye gahunda akaza bagasenga umwaka bumugisha wundi umwaka bumugisha wundi nyine nuko hari igihumanuzi abafite message yawe si bose saba ntabwo ari stile y'abantu umvura guhamaga ati fite utumwa bwawe bwihutirwa ati nutanshaka ibyo birakureba kumva ashyizeho ikintu cya presiyo saba mu byumva ute donc kumva nyine ari ari kumva afite imbaraga kuri we cyane ati nutaza n'urudenzi y'isaha ati njyewe unshaka ati kandi kumva na ntibiba byoroshye urakoze cyane bikeye mu kumbaza icyo kibazo kandi ni cyiza Imana iguha umugisha ubundi Yesu apfa ku musaraba ngo habayeho ibintu bigeza kuri bingahe ariko reka mvuge kimwe gusa ngo umwenda wari urahera watabutsemo kabiri tuvuze ngo umuntu yigererayo kandi umunsi Yesu aragiye kujya mu ijuru abwira abigishwa ngo ntago mbasize nk'imfubyi ahubwo ngo nzabasukira umwuka wera aze abe muri mwebwe ngo kandi azabigisha abahanire gukiranuka ndetse azababwira amuzakura n'ibyo ntakoze Yesu nuko yabwiraga intumwaze kandi ngo iryo ni isezerano ryacu n'abana bacu n'abazadukomokaho bose bivuze iki rero muri kubera ngo ufite message yawe ngo nturarutambonye iryo ni terabwoba ni nko gushaka kwishyira hejuru nukubwira ko utamubonye uri bupfe no nawe wakwisengera iyo message ikakunyuramo kuko Yesu si uwawe wenyine ngo nkubwire Imana igatumunde yanatuma n'undi rero araza no kudusobanura abahanuzi badatanga message z'abandi bazihawe ingaruka byabagira Imana yanatuma undi yanakwisangira mu mwiyerekwa yanakubwira mu ijwi rero aho ngaho navuga ngo nitera bwoba ry'abahanuzi hano kubwira ngo nutandeba ngo nabonye urupfu wawe urapfa ufashe umwanya ukagenda ugapfuka ariko se abayibuka ko kubona ibintu ari kimwe no gusohora kwa bya ari kindi icyo ni ikibazo cyo kubahanuzi b'abana izo mbavugaho ubushize
mushobora no gwanura imyaka 100 ari kuri umwana nyine cyangwa na 100 ari kuri umwana. Umusobanuzi agirwa umwana ni n'imyaka amaze handura cyangwa na experience simbizi. Agirwa umwana n'amashuri imana imwigisha ariko ntafate. Ugasanga uracyakora ibintu uko wabikoraga ugihamagarwa imana akubwira ati wenda ngo aya message ya bikem n'urugero nkaza kwiguhera ku karubanda kandi yambwiye ngo ni ya bikem kaza ku nyamakuru nka bitatu bikem imana irakugaya kuri ibi bintu bitatu icyambere bikem akadatuma n'abakameramani bose babyumva wenda kandi agatuma bakwangisha abantu rura n'umunyabyaha ni mubi kandi buriya mu isi turimo bikem umubwiriza avuze ngo nta ukora neza ntacumura ahubwo tugizwe n'imbabazi za Kristo rero n'umuhanuzi n'umunyabyaha nk'abandi n'uwari we wese yakora ibyaha nk'abandi ahubwo uwibuka gusaba imbabazi akezwa ubu ni umwana w'Imana nyakuri koko nubwo rero abantu ubwo mbyumva n'iterabwoba ry'abahanuzi bashaka kwemerwa kugira ngo tubone ko ari abantu bakomeye nyine mu bintu by'Imana ariko mu bintu by'Imana nta muntu ukomeye ubamo murakoze nuko mbyumva ndabona kerere yinjiye mu ivanjili sinzi niba ari icyenda kuturebera ikambere narimo mbaza umuhanuzi Imana ihaye ubutumwa bw'abantu runaka cyangwa se akanga kubutanga ateganirizwa iki muri aka kazi k'Imana mwahawe gukora murakoze cyane uretse ko nta simbizi ko Imana yamutuma akanga ariko biranashoboka bitandukanye n'ibyo njya numva haruza ngo kuri kamera gutyo tujya tubakira mu biganiro hati yarinyishe nari nanze kuyitumikira ariko ngo uwo keyiseye akaba yarahawe n'ibintu bikomeye bitinyitse biteye ubwoba ku buryo abona abivuze yaba afite risiki wowe se wende kuvuga ubwo ndi kuba kuri wa wundi Imana n'ubutumwa bwa bikemu kreere kuko kreere kwa kwa fita nchioza na bikia mchanga kami akatami yumba hati wa murakoze na niyo kadri ndi kukwaza yego murakoze chane hari mesaje merutse gutanga bivuga ko mu Rwanda nta ntambara izahaba ariko nasomye komenti nsanga nyinshi nyine abantu babifashe nabi ndetse mbona barimo no kubavuze kitaza haba se nibyo bakoshe nabi mbona barimo no kuburanya bavuga ngo turimo kurwanya abandi bahanuzi ariko ndagira ngo babyumve neza ntabwo turwanya abahanuzi ahubwo umuhanuzi wese ahanura uko ategetswe kandi uko ayobowe ariko nanone nta nubwo twareka kubavugaho cyane ko ibyo tuvuga ni ibintu birimo kuba hano mu isi ni ibintu biba mu Rwanda dutuyemo ni ibintu biba mu matorero tubamo kandi uguca mu ijambo mbabarire ndashaka kuza kubariza abakristo benshi ibibazo bitandukanye ku kijyanye nyine n'ubuhanuzi nk'uko ari cyo turiho ndaje twinjiye neza mu nsanganyamatsiko yacu y'uyu munsi bimwe na bimwe abantu bareba ibiganiro byo kuri YouTube n'abahanuzi bishobora kubata mu rujijo kubwo gutekereza ko Imana ishobora kuba yivuguruza yego umwe akaza ni ibintu undi akaza ni contradictory yego aho ngaho niyo mpamvu ariho mpereye kugira ngo mbashe gusubiza igisubizo ikibazo cyawe mbajije neza mpere aho hantu kuko narabibonye muri komanteri bamwe barandika ngo ese ko muvuguru nyene umwe avugurura abandi ariko ndashaka kubabwira ngo ubuhanuzi bwose buca mu bahanuzi bugenzurishwa ijambo ry'Imana hanyuma kandi ikindi ushobora kubona ubuhanuzi ukabufata nk'aho ari ukuri ariko atari n'ukuri kuko ubundi ntabwo nabura kuvuga nubwo haracyari ibihumbi bitari byapfukamira bayari ariko hari n'abandi bahanuzi bishakira ibindi ndetse n'abahanuzi b'ibinyoma barahari rero ni ukuvuga ngo nkunda gukoresha ijambo rivuga ngo ntabwo ibyera byose ari amata kangaruke rero kuri abo bahanuzi nasobanuriraga abantu badukurikiye batwumva bumve ko atari uguhangana n'abandi bahanuzi ahubwo ni uburyo bwo kuba twafashanya kugira ngo tuzashe kugera mu gihugu cyo mu ijuru njyewe niko mbibona ni nako muri njyewe birimo rero ni ukuvuga ngo abo bahanuzi badatanga mesaje
bahawe rimwe na rimwe hari igihe Imana ibitana zibahaye ariko akaba n'abandi babazihawe n'Imana akanga kuyeguha kubera ikintu runaka gushakamo akaba yakubwira ati mfite message yawe kandi koko ayifite ariko kubera ko yarangije kwinjira mu kindi gice navuga ngo cyo kwiyemera akumva n'umuntu udasanzwe akumva ko became yamusangiwe akumva mbese nyamara ahubwo wowe uhawe message wagakwiye guhaguruka ukayitwara hari uwambwiye ngo nanjye mfite message imaze amezi abiri andamugase wayimpaye kuri telefone arambwira ati njyewe niba ari ukufata Imana njye siko nyifata ntabwo natanga message kuri telefone urumva ndamugira nese ko mbizi ko hari abantu usengera bo hanze ujyanayo gute message ngira umuntu uri muri Canada naho uri Kigali umujya ujyanayo message gute aransanura ariko ibintu umva bidafatika ariko niba telefone ubundi niba telefone ushaka kwibwiraho umuntu ngo ukeneye ibirayi by'abana yes umuntu mwari musanzwe muziranye yego twaye tuziranye sinumva ko telefone niba bike nayo kuhamagara nka kugango nyene ibirayi by'abana sinumva ko Imana impaye message yo kukuburira ntari bubone uko nkugeraho nabwo ntabikubwira banumva nabikubwira nigeze muranundi muhanuzi rero nanone uwo numwe muranundi arampanurira nta nubwo arazi ko nsenga urumva hari ukuntu iyo wenda ubu duhuye gutya nambaye gutya urashaka kumenya ko ndi umunyamasengesho ariko duhuye wenda nambaye imyenda iraho isanzwe ntabwo wabimenya ariko yaramanuriye icyo gihe arambwira ngo nguhaye amasengesho iminsi itatu ngo nutayasenga ngo urapfa ngo kandi ngo urarwara ibi ngo urarwara ngo ntuzaze kunshaka ngo nsengere ngo kuko ngo nzananze kuyasenga mbwira abo twari kumwe rero na ba Sama babari twari turi kumwe ndabwira nti ntabwo Imana ikora gutya no amaye kuko yampaye n'amezi ngomba gupfiramo ndabwira nti ndabagani nayo nzi ngo uyu Sama twari kumwe ndabwira nti amasengesho ntayo nzasenga ntabwo Imana ikora gutya ntabwo Imana ikora ivuga ngo nutasenga ngo ukarwara ngo ukaremba ngo ntuzanshake ngo ngusengere ngo uzabarazize kutumva ngo kandi uzapfa ngo mu mezi abiri uzaba wapfuye rero ntabwo napfuye kandi nanasenze nta n'icyo nzabereka ninapfa kandi nzaba ngeze igihe cyo gutaha nzataha ntabwo bamfite rero abahanuzi kenshi badatanga message kubivuga baba bafite ikintu bashaka ku muntu runaka cyangwa se bararangije kwiyubakamo ikintu cy'ubwiyemeze kubundi hari umuhanuzi uguhanurira akakwereka ko ari we muhanuzi nyine ahubwo ati njye ndi umuhanuzi isaha y'ubuhanuzi hari n'uwemeretse kubona ku kinyamakuru hano i Kigali atangaza ko ari we Eliya wasigaye kumwe rya jambo Eliya yigeze avuga ngo ni njye manuzi usigaye Imana imubwira ko hari ibihumbi bibiri bitarapfuza muri abayahari hari mahunga hano nawe yahagaze kuri televiziyo avuga ati rwose ubungubu sinzi ikintu dukora njye n'Imana atabandi bantu bose barambiye pe ni njye muzi gusigaye koko wamubwira ngo rero abantu benshi ntabwo mbizi ariko njye nzajya mvuga ukuri kundimo ko n'ubundi abantu bo ntacyo bantwara n'ubundi ntihagera ko mva umubiri nzava ariko nta mpamvu yo kutavuga ibintu uko biri kandi numva uko biri buriya bike reka nkubwire mu by'ukuri nta kubeshya niyo unyise nka gutya mu itangazamakuru niko navuga ukavuga ngo kerere umuhanuzi mba numva mbangamiye ahubwo ujye umbarira ntuzongere kubivuga urazi impamvu mba numva mbangamiye njyewe nizera yuko abantu bahura bagasenga Imana igaca mu muntu ishaka gucamo rero ni ukuvuga ngo nemera ko uyu munsi waba Imana yaguciyemo ikavugira muri wowe ariko ejo igaca muri Bekemu
ejo igaca muri vode ejo igaca muri tsamba igaca no muri babana hoze ubona hano imana mu bumana bwayo yaca no muri zimikori kavuga iyo niyo mana dusenga rero ari cyo kesha abahanuzi cyane iki kintu kesha abahanuzi iyo warangije kumva uri umuhanuzi ukumva ni wewe wenyine uhari ukumva hari ibyo wahanura bikaba urumva ukumva ni we mbese icyo gihe ubarangije gupfa mu buryo bw'umwuka nabwo uba wapfuye kuko ni nayo mpamvu Imana yahise ibwira Eliya ariya magambo kandi Imana yakundaga Eliya kandi Eliya yabaye umukozi w'Imana akoze ibintu bikomeye navuga ngo mu bakristo cyangwa mu bantu bakoreye Imana babayeho Eliya ari mu bantu babayeho ariko batasanzwe ariko Imana iramubwira ngo aracyari ibindi bihumbi izije kumukosora iramubwira ngo ari ibihumbi birindwi bitari byapfukamira Bayali Imana yagira ngo ririya jambo abahanuzi bazaryigireho guca bugufi ubundi niyo wabuhanura imvura ikagwa ugahanura mbese ibintu abarwayi bagakira ibintu bidasanzwe bigakoreka ariko jya wibuka ko nubwo Imana irimo igukoresha ejo yagukoresha muri uyu munota mu wundi bikaba bitakikurimo rero guhagarara hari ukavuga ngo niwe muhanuzi wenyine ubukozi kosa ntazi uko rimeze gusa Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi Imana iracyatubabarira niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo nyizwa buri munsi buri munota ntabwo ari uko nkunda ibyaha nta nubwo ari uko nagambiriye gukora ibyaha ariko nawe niwitekereza neza urasanga hari igihe ushaka kureba umuntu ugacumura ukamwibaza urumva wicaranye n'umuntu muri kumwe gutyo twicaranye mu kiganiro umva wenda wumvise uwo ndi kukubaza nawe wumvise uwo muntu wavuze ngo niwe muhanuzi wenyine usigaye kadukura hano mu rujijo ubundi umuhanuzi ni iki n'umuntu Imana itoranya ikamuha impano ubundi guhanura ni iki nukuza ukebura umuntu ucyaho umuntu cyangwa se umuha ibyo agomba gukora cyangwa se umubwira uko agomba kwitwara n'umuntu bita umuhanuzi ubuhanuzi nubwo butumwa umuntu aba yakiriye noneho rero umuntu ubundi ubuhanuzi cyangwa umuntu ni impano Imana itanga yo guhanura cyangwa se kuvuga indimi biza mu buryo Imana ishaka kubikora n'ubintu ishaka kuguha ahubwo ikibazo kijye kibaho we ntaravuga kuri uwo muntu ntago bicara ngo babanze babaze Imana ngo ibi izi mpano mpaye nzakora iki muri izi mpano mpaye harabe Imana ihagusengera abarwayi harabe ihaguhanura harabe ihakuvuga ubutumwa ari n'abahanuzi ariko afite umurimo agomba gukora noneho kwa kudasobanukirwa no kuvanga no kwiruka ubundi muri kamera umuntu arimo guhubuka cyangwa kwihuta gukora ibintu mvuga kuri uwo muntu rero avuze ko ari umuhanuzi wenyine ashobora kuba yarongorewe na shitani cyangwa ashobora kuba yarahanuye ibintu bigasohora akagira ngo niwe muhanuzi wenyine Imana ikoresha Imana ni umukozi w'umuhanga nawe yagukoresha n'undi wese yahanura n'undi wese yavuga ibintu kandi bigasohora rero namubwira ngo gusubira gusenga niba kuko akorera Imana yongere ace bugufi imbere y'Imana asaba imbabazi bikebura nta n'umuhanuzi umuhanuzi ni umuhanuzi ni nk'itiyo Imana inyuzamo ijwi ryayo bura nta muhanuzi navuga ngo umuhanuzi mukuru ni Yesu nta muhanuzi uri kamara nta muhanuzi ukomeye ubaho hakomeye Yesu washyize impano muri we akajya namucamo abwira abantu ibyo ashaka kuvuga umuntu aramubwira kujya gusenga akongera agapfukama akajya ku birenge bya Kristo agaca bugufi akwiye umubatizo rwose Yes reka twinjire neza noneho mu kintu nshaka ko tuganira wenda nubwo dusigaranye igihe gito hari ikintu gikunda guteza urujijo mu bantu bumva bahanuzi cyane muri iyi minsi kuri sisiteme za YouTube cyangwa se ivuga buto muri online muzi ko rimaze kwaduka cyane abantu benshi iyo baza bumva bafite mesaje zitakaye reka tugite gutyo niko bivugwa mesaje ziremereye haba ku bantu ku giti cyabo cyangwa se ku gihugu muri rusange kumva birakomeye byacitse intambara imirwano urumva yamara gutangaza nk'iyo mesaje ukabona abantu eba n'abari mu myobo
kubona bavuyemo baje kureba iyo nkuru kubona n'inkuru yakunzwe yahitinze yujuje na comment nyinshi ariko umuntu ushobora kuza we ngo mana itanze amahoro abana bagiye kwiga icyorezo kiraragiye wakubwa sosiyete ntabwo iri kubwakira cyangwa se iri kumwe mubona biterwa n'iki kugira ngo abantu baha agaciro amakuru kurusha neza icya kabiri kimeze nka sukestiyo yacyo woza kunsubiza umuhanuzi imana yeretse mesaje mbi icyo akwiye gukora mbere yuko ayishyira uwayishyira cyangwa se yayigejeje ubundi ntaho tugiye kuganira kandi turahera kubisanga murakoze cyane ikibazo cya mbere abantu ba umuhanuzi ashobora kuza agahanura akavuga mesaje wenda y'incamugongo tuvuge se ibintu bigiye kuba cyangwa se ibyago bigiye kuza ku gihugu cyangwa ku muntu abantu bakayirukankira cyane pe abantu bakayikunda bakabona n'abatabizi baje hari impamvu ibi bitera ubundi kamere y'umwana w'umuntu harimo ikintu navuga ngo gukunda ibintu birimo akavurungano birimo umuvurungano cyangwa se birimo akaduruvayo ikindi harimo n'ubujiji ikindi harimo no kwibeshya impamvu navuga ngo harimo ubujiji no kwibeshya ni ikintu kimwe umunsi yari yagize ifuhe rikabije ngo ahagarika imvura imyaka itatu n'amezi atandatu yari yaribagiwe ko nawe iyo nzara izamugeraho cyo koza agira amahirwe imana imufukurira akanwa arakanywa nako karashira imwohereza ku mupfakazi siyorosi iyo myaka ishira ubu nawe yaravuga ati mana ubu nakoze intambara amenye ko isasu nawe rizamugeraho ishobora no kutamugeraho ariko rigahera ku muryango we n'abana be noneho bakongera bakiruka komeza abantu uri rwose reka tugaruke wenda mu mateka yaranze igihugu cy'u Rwanda wari umaze kuvuga Eliya Eliya nari muvuze ubwo nari murangije hari ibintu umuntu ahanura ubundi Imana iteye ubwoba ishobora guhura n'iyo mesaje kugira ngo irebe uko ubyitwaramo kugira ngo urebe uko uri bwifate noneho yabona koko ushidutse ukirukanka ukajya muri biracitse ikabona uko igutwara ku buryo itakongera kuguha mesaje nk'iyo ngiyo ubutumwa nk'ubwo ngubwo kubera iki wowe ubwawe ntufashe umwanya wo gusenga ngo ubwire Imana ngo hakorwe iki ibi bintu bitaba mbese nimba ibwira rubanda bagakuka umutima biragenda bite urwo ni uruhande rumwe Imana ishobora kuguha umwanzuro mwiza ibyo bintu biri bunyuremo kandi bikaba bizima reka tujye mu bandi umwami washugeza atera Hezekiya ubwoba abwira ngo nahinduye amahanga n'andi mahanga ngo Imana zabo ntizigeze zibakiza ngo ariko ubundi aho n'Imana iri bunkiza amaboko yawe ari iyihe ngo Hezekiya nawe agira ubwoba ngajya mu nzu y'Uwiteka aravuga ati Uwiteka koko uyu muntu yasenya amahanga ndetse n'Imana zabo yarazirimbaga ariko ntizari Imana ati si ubu koko njye ndakora iki ngo umuhanuzi araza ngo kuko ansabye kukurengera ndakurengeye uswara mesaje Imana yakwereka kugira uri umuhanuzi ugahita ufata umwanya wo gusenga ukaririra Imana ukavuga ngo kubera ko ukoze icyo kintu ndabinduye si nkibikoze utiri uca igikuba muri rubanda utiri utera abantu stress ubwo wundi byumvikana ko ashobora kuba ari ubwoko bw'amasengesho ushobora gutuma Imana yivuguruza cyane rwose harya ninde Imana yongeye imyaka 15 kurangiza Hezekiya n'ubundi yego yari mubwiye atiraga kuko ibyawe birangiye yego noneho ngo uwaje kumanurira isa akigera mu murugo arambwira ati subirayo umubwire ngo nibutse ngo ntabwo gipfuye ahubwo nongeyeho imyaka 15 mu minsi yo kubaho bivuze ngo impamvu abantu bakunda biracitse icya mbere ntibarakizwa icya mbere ni abagome mu mitima ntabwo bifuza amahoro kandi harimo n'ubwoba oya si ubwoba kubera wenda ikiremwamuntu gihorana ubwoba ikiremwamuntu ntabwo mva gihorana ubwoba ahubwo bafite umutima w'umuntu ngo ntiwizera gukira iminsi yose bo niba umuntu wari mu Rwanda muri 94 intambara iba muri jenoside yakorewe abatutsi umubwiye ngo agiye kongera kuba intambara kuko wenda yanyuzemo akababizi arakubwira ati tujye gusenga Imana itubabarire utarashonje yarirutse utarabaye utarakomerekeye ku rugamba we navuge mu basirikare hari ukundi byagiye bigenda nta cyiza cy'intambara bivuze ngo abanyarwanda rero baracyafite ya myumvire Imana izana agakiza ikanareba imitima y'abantu ikanabagerageza ngo irebe ko bahindutse koko ariko se mu by'ukuri ko nk'umuhanuzi uhanura intambara abantu bakabishyigikira bagashaka no kurwana ngo iyo ntambara izaba araza intambara ngo bigende bite ubu abanyarwanda nitwe banyabyaha ku isi babi
Imana yarimbura kandi kamabwira urukundo rw'Imana bigeze bwira Aburahamu ngiye kurembura Sodoma na Gomora Aburahamu ati Imana nimbona mijo nta ntubabarira ati ntubabarira numbora moveni ntubabarira iramanuka numwe arabura uzi Imana ibona umuntu umwe ntago Sodoma hari gushya rero Imana ntago ari ukwiteye umuntu uzana ubutumwa bw'intambara abashaka kumenyekana kandi umuntu Imana izamwica reka mbivuge gutyo abahanuzi ba Bali 400 bose barapfuye ku musozi Karumeli kubera ko rero beje abantu b'Uwiteka bajyana mu bidafite umumaro nk'uwo muntu ntarukunda afite na ruke uzana ubutumwa bw'intambara kuri social media Imana yamwica agakura abanyarwanda umutima icyambere ni umugome ntarukunda afite abanyarwanda ushyizemo umugore we niba ari umugabo ushyizemo abana be niba bafite kuko ari umuntu ukunda igihugu cye n'abanyarwanda yabwiye Uwiteka ngo hakorwe iki kugira ngo iyo ntambara ikabo ahubwo akaza kuri social media aje gutanga umwanzuro avuga ati musenge Imana nyeretse ibi bintu ariko iravuga ngo hakozwe ibi ntago byaba ahubwo tugasenga abanyarwanda tugapfukama tugasenga bya bintu bikavaho nk'urundi rugero kugira ngo ikibazo cya mbere kiveho ininewe Imana yoje yona ngo ugende ubabwire ngo ngiye kubarimbura kandi koko bahemukiraga abahanuzi barabahemukiraga ngo babakuragaho uruhu ngo umwami akarubama akavuga ngo ngera umbwirize ugaruka umbwirize noneho bamutumye yaranga kujya ati none abantu baratwishe baratumaze n'abagome arakwepa kwepye Imana iramugarura ajyayo aravuga abantu barumva barihana bamaze kwihana ngo Imana irababarira bivuze ngo bahanuzi abakomeye mvuge ngo bahanura igihugu ntabwo dukeneye ubwo butumwa kuza gukura abanyarwanda imitima n'abandi bose kubakura umutima dukeneye ubutumwa buzana umwanzuro mbese niba Imana irakariye abanyarwanda hakorwa iki ngo ubwo burakari bw'Imana busubireyo niki dukwiye gukora kuzuba rongo intambara irabaye ngo abantu bazapfa ngo amaraso yamenetse ngo aruta ya mbere uwo si wo mwanzuro urwo si rwo rukundo rw'Imana ubundi se Imana yaba ifite inyungu muhe proje yaba ifite nta n'inyungu mbona ku Imana yaba ifite proje inyungu niyo proje ahubwo iyo abantu bagarukiye Uwiteka Imana irabara ibyago ikabikura sinabwiye ukuntu yatabaye Hezekiya umwami w'Isiraheli n'abandi bagiye baca bugufi ikabatabara ikabakiza ibyago n'amakuru bivuze ngo bahanuzi mufite message ku gihugu kuri rubanda nyamwinshi mwigumura abantu mubatera ubwoba mwiruma mwituma abantu bamenya ko Imana ari ingome ishaka kongera kwica abanyarwanda no niba hari ibyaha twakoze Imana ifite uburyo yajyanye na Nebukadinezari kurisha mu ishyamba imyaka 7 usiko igihugu cyari kiziko ni Nebukadinezari ari ku ngoma nta n'intambara zabaye nta n'uwigometse ku butegetsi rero niba mvuge wenda ngo umwami ni mubi cyangwa se imigiye guhindura ubuyobozi ifite uburyo yabikora hatabayeho izo ntambara ngo amaraso ameneke ahubwo abo bahanuzi bazana iyo message ntago ariyo bakwiye kuzana kuri social media nibabwire Imana ibabwire umwanzuro wabaho kugira ngo icyo kintu Imana nano urifuza ko bajya baza baje kudutangariza imyanzuro Imana ntagutera ubwoba bike none si Imana yagutera ubwoba ngo biyimarire iki Imana izikubwira ati mwana wanjye ihane warasenze kandi uri no wavukira mu masengesho Imana yakubwira ati ihane gorora ibigenda gutya gira gutya nzagutabara nzagira gutya wabonaniranye akubwira ati mwana wanjye nakubwiye inshuro nyinshi wanga kunyuma burawananiye Imana niho bishoboka ibyo bintu yabikora kubera ko ibibona warananiranye ariko rwose message nk'izo mu bantu zibakura umutima abantu bagatuma bahaguruka bose bakareba nta kiza cy'intambara nta n'ikiza cyo kimivurungano nta n'ikiza cy'urupfu nta n'ikiza cyo kongera twiruka aho duhunga amasasu ndo ahubwo dukeneye amahoro igihugu kigatekana abana bakiga abakora bagakora bagatera imbere tukitera imbere kuko twavuye kure umuntu ushaka gusubiza u Rwanda cyangwa n'imyumvire y'abanyarwanda muri ibyo bitekerezo ahubwo n'umwanzi w'igihugu ariho nashimye ADP kuza ikakaro commandation abashumba bakajya bumva ubwo butumwa bakabagira inama z'uko babutambutse kuri icyo kibazo nuko mbyumva Claire uravuga iki kuri iki gitekerezo kwigirwa mbere mbere ko tujya ku kabiri cyangwa usukema kuza dite na juko ingingo ya mbere irabaza iti kubera icyo abantu bakunda ubuhanuzi bw'iterabwoba cyangwa bw'ibyago Kremera ko bubaho rwose Imana ntiho rivuga ibyiza gusa areka nsomere ijambo gatoya dusanga mu Bagalati ibice bitandatu ntabwo ndi butinde murongo wa gatanu wa karindwi haratubwira ngo ntimuyobe bagira ijambo rirabwira umuntu wese ngo ntayobe
no kuvuga ngo rero iyo ijambo rivuze ngo ntuyobe birashoboka kubwo haba hari naho wayobera wayobera rero muri ubwo buhanuzi bw'iterabwoba muri ubwo buhanuzi bw'ibyago wayoberamo ariko ijambo ratubwiye ngo ntuyobe ima ugakomeza akavuga ngo imana ntinegurizwa izuru kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura ubibira mu mubiri we muri uwo mubiri azasaruramo kubora ariko ubibira mu mwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho amen amen ijambo rero igitumye ndisoma nibyo koko wumvise abahanuzi batandukanye bavuga ibintu bitandukanye byakuyobera kuko ubundi Imana ivuga nimwe yego ariko ijambo riratubwiye ngo umuntu bibira mu mubiri we azasaruramo kubora abahanuzi benshi hari ababibira mu mubiri umuhanuzi rero ubibira mu mubiri niyo yumvise Imana igaragaza ibyago n'amakuba ku gihugu arimo kubera ubugoma afite n'umutima mubi kandi arimo arakoresha umubiri kandi akaba ari Imana yumvise kandi koko ari Imana yabimubwiye yego tuhagaruke rwose ntabwo ashaka gufata umwanya ngo ase n'abantu ndetse bajya bavuga ngo batumirwa n'abahanuzi nabo bajye babwi ashaka ari umuhanuzi w'ukuri yego Imana ivukira ariko ntatwa rero reka mbabwire bibaye ngombwa ko mvuga kuri iriya message natanze iriya message bitewe n'ibyo numvaga Imana ivuga nibyo abahanuzi bavugaga hirya no hino ku gihugu cyacu ngewe nafashe iminsi 40 ndayisenga abantu ntibaze kugira ngo ndi Yesu kuko ndi umuntu sinabishobora nasenga kuva mu gitondo nkageza saa 11 ngafata ibyo kurya ninjoro ariko ijambo ry'Imana ryadutse urumva bwo kuzakora n'ibyo tujya yego urumva oya hari ukuntu wavuga iminsi 40 abantu bakaba abantu bakavanga se buri yasenze iminsi 40 ariko niyirije iminsi 40 reka ariko mbivuga ari bwo Imana yamahiri ya message rero abantu bakunda ko haza ibyago n'amakuba nabwo ndi kumwe nabo nta n'ibintu byinshi ndi buhavuge kuko icyo gihe Imana n'ubundi yarambwiye mbisubiremo irambwira ngo utarabonye intambara y'94 yabaye mu gihugu cy'u Rwanda yakorewe abatutsi Imana irambwira ngo utarayibonye yarahunze abona hanze uko bimeze murabizi abahunze baduhamya bw'uko bishwe na macinya hanze y'igihugu ni ukuvuga ngo abanyarwanda barapfuye mu buryo bushoboka bwinshi rero uyu muntu wumva ko yifuza ko ibyago n'amakuba byaguma kuba mu gihugu igihugu cye narabwiye ngo niyo waba utakirimo ariko waba ufitemo imiryango kandi uyu muntu wumva byaba nyine arabibira mu mubiri azasaruramo kubora niko ijambo riratubwiye ngo ntuyobe riratubwira ngo ubibira mu mubiri we azasaruramo kubora uyu muntu rero nta kintu bibiri ivuga kidahari ni ukuvuga ngo n'ubundi barahari barahari kuko no muri komantari narabonye bandika ngo ubundi se ngo mu Rwanda ngo ni ba marayika nta marayika utuye mu Rwanda ariko isi yose nta ba marayika bayituyemo uyu muntu numusobanurire n'abandi babifashe gutyo isi yose tuwemo n'abantu ntabwo hatuye abamarayika rero ibyaha by'abanyarwanda byatuma Imana iza kurimbura u Rwanda yewe ari ibyaha byinshi nibaza ko yahera mu bihugu by'abazungu k'ibihugu by'abazungu haba harimo n'insengero zisenga shitani ku mugaragaro babyemerewe ibihugu by'abazungu byemera ibyaha bikomeye ku mugaragaro byemera ubutinganyi kandi ubutinganyi nicyo cyaha cyatumye Imana irimbura Sodomu na Gomora ni icyaha gikomeye ariko abazungu barabyemera kuko niyo urebye amafilime arimo asohoka ubu abarimo abatinganyi bivuga ngo barimo kubwamamaza niba Imana itari yabarimbura koko ko Imana icyicaye ku ntebe y'imbabazi
njewe sinumva ikintu abanyarwanda baba barakoze ku buryo bumva imana yazikarimbura abanyarwanda navuga ngo abo bantu barimo kubibira mu mubiri kandi nibatihana pe bazasaruramo kubora ariko nje inama nabagira no kubabwira ngo nibihane imana yakiceye ku ntebe y'imbabazi kuko akenshi aba bahanuzi usanga aza kuri YouTube akavuga ariko amuvugisha nko mu gikari kuri telefone cyane nka mwanyamakuru mufite inararibonye akaba yagutuka akagutukuza rwose nta mbuto afite yarangiza kubitamo igikwembe akaza kuvuga kuri YouTube ibyo bintu reka mbabwire arabikora pe n'abamona akabonana umuntu w'Imana ariko arimo kubibira mu mubiri we rero azasaruramo kubora ikindi kintu navuga kuri abo bahanuzi nako bakunda ibyago n'amakuba ni ukuvuga ngo abafite muri we abafitemo ubutwe turi kuvuga ku bantu kubakurikira ubuhanuzi mu kanya turaza ku gice cy'abantuzi none turimo kuvuga ku bantu bakurikira ubuhanuzi bagakunda ubuhanuzi bw'ibyago n'amakuba ariko ubu bahumuriza ntibabukunda aba bantu bakunda ubu buhanuzi muri bo baba batari bakizwa uzi impamvu Bibiliya iratubwira ngo tubane n'abantu bose amahoro ari nabyo byambayeho nge nasomye ziriya komantari kuri iriya message ngira ikibazo gikomeye n'ubwoba numva dukwiriye kongera ibihe byo gusenga bike kuko naravuze se ubundi zikomantari z'aba bantu barakijijwe cyangwa ntibarakizwa impamvu ku muntu utari wakizwa n'ibisanzwe utari wakizwa yagira urwango yagira amacakubiri ya nyine kuko ntabwo abakijijwe ariko ku muntu ukijijwe ucyumva agikunze message zitamuhesha amahoro akumva mugenzi we yapfa akumva nta kibazo akumva ubuyobozi bw'u Rwanda bwavaho akumva abana apfa akumva perezida apfa akumva nta kibazo ubundi umuntu arakijijwe ngewe rero mbona aba bantu bakimeze gutya pe turetse n'iby'umwuka tujya tureba n'amacana ugasanga umuntu yeguye bibiliya yagiye arabwiriza urumva aravuze ngo ubuyobozi ngo Imana ibukuyeho abantu aho kugira ngo bandike komantari kuko ariyo niyo mubonera ibisubizo nibura bavuge ngo hoya ubuyobozi bwacu nta kibazo tumeze neza Imana niturindira abayobozi ugasanga bagiye bagira gutya babyemeye ati werekwa neza ntiwavangiwe pe urumva aba bantu rero navuga ni igituma bakunda ibi ubu buhanuzi bw'ibyago n'amakuba mu by'ukuri baba batari bakizwa kuko umuntu wese wakijijwe afite urukundo muri we kandi umuntu ufite urukundo ntabwo yakwifuza ko mu Rwanda haba intambara birumvikana umuntu ufite urukundo ntabwo ntabwo umuntu ufite urukundo yakwishimira ko corona yica abanyarwanda ngo bashire ntabwo umuntu ufite urukundo hari naho hari n'ahandi nasomye mpita mbona umuntu yanditse muri komantari ngumva madam ngo icyorezo cya corona n'igihagarara ngo inzara se ngo inzara ngo izaza ngo inzara izaza ngo kandi ngo azakurikiraho ngo indwara y'uruhu ariko uburyo byandika pe ukumva biranamushimisha kumva nta kibazo gihari kandi iyo ndwara ishobora kuza igahera kuri we ishobora no kuza njyewe ntabwo mpakana ko Imana itabibabwira rwose ibyo ntabwo mbihakana ariko iyo ibibabwiye se bakora iki bahita bamera nka Yona igihe uruyuzi rwameze ruruma arakazwa n'uruyuzi atateye Imana yamubwiye ati ko abajwe n'uruyuzi utamejeje ngewe nari bubure kubabazwa na kiriya gihugu cy'Ineneve kirimo abantu banjye batazi iyo biva n'iyo bijya batazi indyo n'imoso aba bantu rero niko bameze
nyine bo bumva bishimiye ibyago n'amakuru bakirengagiza ko byabaheraho cyangwa bikagera ku bana babo ariko niba Imana irimo kuvuga inzara ko kwibacamo ikayivuga ikavuga ibyo bindi byago bije barabona korona idahagije n'indi tazunguje aguma mu rugo kuki batakumva ko bafata igihe ngo basengere iyo nzara kandi narababwiye ngo uretse no guhanura umuntu wese uri ku isi niba isi yose itarimo gukora ni ikimenyetso cyo ko inzara igomba kuza koko abantu bakingiraniye mu mazu yego no mu bihugu byo hanze guma mu rugo yabayeyo ni naho yabaye cyane rero n'abantu batarimo gukora inzara yo ntabwo yabura kuza nta nubwo nge nabyita ubuhanuzi ahubwo kuba tubona kugarijwe n'ikintu gishobora kuba kigiye gukurikira abahanuzi barimo babihanura barimo gukora iki ahubwo nibafata ibihe basenga sasa okay Imana iguha umugisha twinjije aho hantu ari naho tugiye gusoreza ni iki umuhanuzi iminota itatu akwiye gukora mu gihe Imana imweretse ibyago cyangwa kuri sosiyete murakoze cyane igihe Imana ikweretse ibyago ku gihugu cyangwa kuri sosiyete nubwo ngo ntabwo ari ibintu bigiye kuba ako kanya habari igihe runaka ishobora kuzaba noneho ikintu umuhanuzi akora ni kimwe ashobora gusenga Imana icya mbere amenya impamvu y'ibyo bintu bigiye gutera ibyo bintu kuzaba icya kabiri ashobora kubwira Imana ngo hakorwe iki bakwiye gusenga bakagira ubwenge nk'ubwa Yosefu igihe yari mu Egiputa abwira ati rero niba hagiye kuzanzara imyaka irindwi duhinga indi irindwi duhunike iyo myaka irindwi izashira nta kibazo dufite ngo ndetse n'amahangaje guhahayo bivuze ngo u Rwanda dukeneye abahanuzi bavugana n'Imana koko kandi bafite ubwenge ushobora kuba uhantu ariko ntuhanura mu bwenge ukiri umwana navuze ngo ubwana si uguhanura none ahantu kuba uhantu igihe kirekire ariko ibintu gikora Imana ikwigisha ntiwige utareba igihe urimo utareba tera uriho ngo uyige neza uvuge ngo reka nsenge Imana impe umwanzuro mbone kujya kuvuga ubutumwa icyo uragomba gukora icya mbere ni ukugenda bakavugana n'Imana ikababwira impamvu ibyo bintu bigiye kuba bakibaza n'icyakorwa kuko Imana ifite urukundo yaremye abantu kandi ngo yihanganira itagira kwagera n'umurimbuka kandi Imana nta nyungu ifite zo guteza umuvurungano mu bantu ahubwo bakabwira Imana ngo umwanzuro w'ibi bintu hakorwa iki Imana ishobora kuzabwira ati wenda ni musenge cyangwa se riri igihugu cyangwa se ukora ibi cyangwa se hakorwa ibi byago nzabikuraho ntago ariko Imana ari nyamujinya Imana ntitwafite nka wenda nkatwe nishobora kurakara nkakora amakosa kubera ko narakaye Imana ntihubuka Imana ni umukozi w'umuhanga kandi ni nyarukundo urenze uko wakwemera impamvu ari urukundo uzi ko mu mukiranutsi imvura igwa mu murima wakeza ibigori ari nayo igwa mu murima w'umupfumu n'abakeza ari aho rero ari ingome abapfumu n'abandi batubaha Imana bajya bicwa n'inzara bakiranutse kariho barya rero Imana niyo banara ku butoni bahanuzi dufite bakozi b'Imana wenda n'Imana bibabwiye pe ntago tubyanze ariko ni musubireyo mupfukame mubaza Imana ngo Imana ibintu uko bigiye kuba abanyarwanda hakozwe iki n'aya makosa yakozwe nimara kuyababwira nimara kubabwira ayo makosa mubaza Imana ngo umwanzuro w'ibi bintu wakorwa n'uwuhe dukora iki noneho uze ku social media bazitubonye batatu ni watubabare babe nka Aburahamu Sodomo ni Gomora Imana ndakubwiza ukuri muri iki gihugu cy'u Rwanda dushobora kugira umuntu umwe w'umuhanuzi wafata mu buko iyo ntambara ntizegere ibiba Mose ku rugamba ngo abantu baratsindwaga baratsindwa baricwa ngo barambura amaboko ya Mose ngo bagatsinda intambara ngo yaruha yamanuka ngo bakongera bagatsindwa ngo bamuzanira ngo niba ari ikibafashe mama ngo bamuzanira niba ari ibuye aricara ngo umwafata uku kuboko n'ukundi kunguko ngo amaboko agoma amanutse budufite abantu hano bahanuzi niyo yaba umwe yafata amaboko igihugu cy'u Rwanda ibyo bintu bahanuye ntibizigere bibaho kubera ko Imana ni nyarukundo nta n'inyugu ifite yo kumena amaraso y'abanyarwanda no ahubwo abantu bakagiye baza kwigira ku Rwanda n'abari hanze bakaza bakigira ku Rwanda n'abadishijwe bakigira ku Rwanda bivuze ikiro muhanuzi mukozi w'Imana ntago tukwanga ntitunakugaya watanze n'ubutumwa ariko usubira ku Mana ubwire ngo dukeneye umwanzuro ntidushaka ko abana bacu bongera kutigira ku gihe n'ibindi byose mvuga wenda ku kindi kintu cya nyuma nsoza maze iminsi urumva abantu bavuga ngo nyuma ya Covid haje ibindi bitatu byihuse kuki iyo Mana itakubwira ibyari byo niba wahanuye koko ari Mana ikubwiye nikubwire ngo wenda ibyo bitatu bije byihuse ni inzara wenda se n'urupfu n'ibindi
tubimenye dusenge iba bishira mu migani bwira imana ikubwira icyo kintu cyaricyo imana izuru ikinyarwanda izicyongereza izigishinwa yakubwira specification y'ibyo bintu bigiye kubibyara cyo ariko abantu bakura abanyarwanda imiti imana n'abakristo imiti imana no umwanzuro muhanuzi niki mazamura amaboko yawe ubwira imana ngo hari ibyago dushubije ku gihugu cy'u Rwanda kuko turashaka kuba mu mahoro tugakorera imana tugakubwa neza murakoze cyane Claire dusoza imana ibaho umugisha dusoza navuga ngo ndabwira abahanuzi ndabwira n'abahanurirwa ubundi se kubera iki ku bantu basenga baranyumva neza iyi imana ivuze ngo umwana wawe arapfa cyangwa ikavuga ngo nawe urapfa cyangwa ikavuga ngo umugabo wawe arapfa cyangwa umugore cyangwa ikakubwira ngo ugiye guhomba iduka ucuruza cyangwa Imana ikakubwira ngo ugiye kuva mu kazi ikakubwira ngo hari akagambane kumenya gusenga ibyo bintu bigakurwaho kirokore twakuriyemo tubamo Imana ivugana natwe senga Imana ikavuga ngo kugeza ivuze ngo mbikuyeho ufata igihe ugasenga Imana ikabikura ubundi se abana banyu bazaterera imbere hehe semwe muzatera imbere gute niba usengera ibya Imana yavuze ngo bigiye kuba by'ibyago n'amakuba nizera ko wanasengera igihugu cyawe kikaba amahoro ibihe byose mbose nguciye mu ryo uvuze se kuko mugara ubundi Imana yerekana ibintu kugira ngo ibisokoze Imana ubundi Imana yerekana ibintu kugira ngo abantu basenge bikuru kwe ubuzima bwo baje gutyo hari umuntu ushobora kuba ubitse isezerano ati mwana wa nzagukorera ubukwe bwiza bw'umugisha amamodoka aragenda pigasoma ikayibubwira ku wa kane ku wa gatandatu akaza n'undi muhanuzi ngo imbere yawe hari urupfu barinda kukugombera mu muhanda niho nyina rumaze gusobanura akagenda arega ubundi reka mbabwire niyo mpamvu nabwiye ngo ubuhanuzi bugenzurishwa ijambo ry'imana niba abayo niba abahanuzi 400 Imana yaremeye ko umwuka uyobye ubabaho umuhanuzi umwe akaba ari we muzima nta gitangaje kuba utunze n'amasezerano ataravuye ku Mana ahubwo se ubundi icyo kizaba ikindi kigisha icy'amasezerano nicyo nange kubwira dore pati suriye iki kiganiro tugisigire wenda abantu igice cya gatatu tuzaganira tuzavuga cyane no kubahanurirwa niki umuntu uhawe mesaje mbi ariko ntubivugaho ntabwo mbivugaho turabararika mu kindi kiganiro tuzakora mu gice cya gatatu ahubwo ngenda soza mbwira abanyarwanda abari mu gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda mbishumangira mvuga ngo ntanambara iza mu gihugu cy'u Rwanda kuko nasenze Imana irabimbwira njyewe nanjye rero manura uko negetswe ubwo niko yantegetse niko ngomba kubihanura kandi ikindi ngasoza mvuga ngo mwibuke abayuda igihugu igihugu cyarimo abayuda mwibuke ko abayuda bagombaga kwicwa bakava ku isi bose bakicwa bakarangira bagapfa bikarangira ariko mwibuke ko bagiye imbere y'Imana barasenga munsi wa mbere bariyiriza ubusabambari bigunira barasenga n'uwa kabiri barasenga wa gatatu baratabarwa bivuga ngo rero Imana yatabaye abayuda yatabaye n'igihugu cy'u Rwanda igihugu turimo cy'u Rwanda ubu ni amahoro nta kibazo dufite nta n'icyo tuzagira ahubwo ndahamagarira abantu bahunze intambara idahari bahanuriye ubuhanuzi bw'intambara ngo ugiye kuba bagahunga kuko nabo barahari ndabahamagarira gutaha bakagaruka mu Rwanda ni amahoro nta kibazo gihari kandi ngasoza mbaha urugero rufatika ruvuga ku mugabo umwe wahanuye bitaga saba gasani ndatekereza yahanura ku intambara igiye kuba mu gihugu cy'u Rwanda anavuga ko umwami Kigeli azaza akayobora u Rwanda rero icyo nyibahaye nk'ikimenyetso gifatika iyo ntambara mwe mutegereje icyo gihe ubuse kwitabaye hanyuma ikindi uyu mwami se ko yarangije gutanga niko babyita umwami kwa yatanze azayobora igihugu yararangije gutanga aho ngaho wagahawe igisubizo ku bihuha by'abahanuzi bahanura ngo intambara irabaye intambara irabaye ndagutangariza ngo we mukobwa ahunze
uhunze kwera ubuhanuzi wewe mugabo wahunze kwera umuhanuzi wewe mu mama wahunze kwera ubuhanuzi mwebwe bagabo n'abagore mwahunze kubera ubuhanuzi abasore mwahunze kwera ubuhanuzi nabatangariza ngo nimugaruke mu Rwanda twubake igihugu cy'u Rwanda kandi dukomeze dusenge twubaha Imana Imana ibahe umugisha murakoze cyane God bless you so much ndafashijwe cyane Chuti warukukiye kino kiganiro kigando na kuko ari kigando kiri educative cyangwa se kigando cyo gucyaha ndetse no guhugura urwego rwo kuba ku murimo w'Imana no gukomeza kwibakira rwatubyaye reka ngushimire cyane uduhe comment ese wakire gute iki kiganiro urifuza se kaba abantu tuzabagarura kuri kamera byose nyine baraza kubitubwira niyo mpamvu dukora ku murimo w'Imana kandi dukora ku bwanyu mutare ibyo dukora ntabwo twabasha kuba video bizimire turabashimiye cyane nashimira Marie Claire ndetse na Samu ariko hari umushaka kuba yabumvise akabatera abantu ndifuza no kuvugana nabo mu buryo bwibanga cyangwa muri private murakoze mboneka kuri nimero no kuri WhatsApp 0783341688 isaba umugisha murakoze cyane ariko mbere yo kubaha inomero reka mvuge akandi kantu gato ndashimira abantu bakomeje gukurikirana ibiganiro tugenda tugeza ku bantu buri munsi turabashimira komanteri mwandika buriya ne wakwandika uvuga nabi cyangwa uvuga neza ariko bigaragaza kuba wumvise ikiganiro Imana ibahe umugisha mwese nimero yanjye ni 0788 6 8 9 3 Imana ibahe umugisha